Yesu anashimwe cyane, muraho mumeze neza. Turabakiriye nanone tubashimira kubana natwe kuri Irere TV. Buri gihe Imana ibaha umugisha cyane. Turakomeje kandi gukomeza kuganira amagambo atandukanye atwubaka twebwe ubwacu, atwubakira imiryango, atwubakira itorero ry'Imana rya Kristo, ndetse atwubakira n'igihugu. Turakomeza rero uyu munsi tugiye kurebana amagambo ngira ngo dukunda kuvugaho kenshi cyane aho abantu bibaza ngo ese kenshi cyane ngira ngo ninkoresha amagambo mukunda kumva ni umugore kugandukira umugabo, umugabo kugandukira bambe gukunda umugore we. Ariko uyu munsi nabishyize muri aya magambo, nababwiye ngo hari ibintu njya numva cyangwa se nkaganira n'abantu cyangwa Imana ikanyoboramo nkahita numva hari icyo nafashisha nanjye aba nkurikiye cyangwa se abo tuganira. Ndimo ndavuga ngo sobanukirwa inyungu n'igihombo bishobora kukubaho iyo utakunze umugore wawe uko agomba gukundwa, cyangwa iyo utubashye umugabo wawe uko yarakwiriye kubahwa nawe, ko yarakwiriye kubahwa nawe. Impamvu nongeyeho nawe, nyimvuze kubahwa ni ikintu kigari. Birashoboka ko wowe wamwubaha ariko ku kazi ntibikunde, ntibamwubahe cyangwa se nawe ubwe ntiyubahe, ni byinshi bishobora kubaho. Niyo mpamvu rero mvuze ngo kubahwa nawe. Ese urukundo rusabwa abagabo iyo batarubonye ni izihe ngaruka bibatera cyangwa bigira? Ese kuba gukundwa bisaba abagore bambe gukundwa bisaba abagore bisabwa abagabo? Iyo abagabo batabikoze ni izihe ngaruka zibaho? Iyo kukubaha Imana idusaba cyangwa se ijambo ry'Imana idusaba nk'abagore ngo tubikorere abagabo, iyo bitabaye ni izihe ngaruka zishobora kubaho? Rero ni muri uwo murongo turi buganiriremo, ari naho hadu twara mu cyanditswe dukunda gusoma cyane, Befeso ibice bitanu umurongo wa 22 turasoma no 25. Niyo mirongo yonyine turi busome muri icyo gice. Nuvuga ngo Abefeso ibice bitanu umurongo wa 22 wonyine, noneho tujye no ku wa 25 wonyine. Haravuga ngo bagore mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu. Nuko uwo murongo uvuga wonyine. Noneho umurongo wa 25 uravuga ngo bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Ni imirongo ibiri irimo ubutunzi bukomeye cyane, cyangwa se ibyo twakubakisha imiryango yacu. Uyu munsi nifuje ko twongera kubisubiraho, tubisubireho rwose, twongere tubitekereze. Paulo yandika ahangaha yaravuze ati bagore mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu. Noneho twese tubyibaze, tuvuge ngo ese ngira ngo njye mbibabwira kenshi, ese kuganduka ni iki mu by'ukuri? Tukareba ko nukuba anda, nukuba ushyigikiye abantu benshi. Iyo bumvise munsi, kuba munsi, njya numva babisobanura mu buryo butandukanye, bakumva ko ari gukandamizwa cyangwa se gushyirwa hasi. Ariko iyo ukomeje gusoma mu bindi bitabo bitandukanye, usanga mu by'ukuri n'ubusobanuro bwabyo hano bwari kuba munsi, ariko apana nk'uri nk'udafite umumaro, ahubwo nk'uhafite umumaro aho hantu uri munsi. Ibintu byose biri munsi siko bidafite umumaro. Iyo abantu bakubwira uburyo inzu yubatswe, baha agaciro fondation. Kandi mu by'ukuri fondation si amabati, fondation ni ikintu cyubakwa ndetse kikaguma hasi, barangiza bakagitabira iyo ngiyo, barangiza ariko bakagiteraho ibizamuka, hanyuma abantu bakajya barirwa bakiri bataho, bagendaho bagira bate nyine bagaragaza inzu uko isa n'amabati yayo n'uburyo na plafon n'ibiki. Ariko nubwo fondasiyo itagaragara, ibifitiye akamaro inzu. Aha rero ariho bidukuraho kumva ngo munsi, niwumva munsi wumve nk'aho ari ahadafite umumaro. Ntabwo ari byo. Anda cyangwa se munsi, nuvuga munsi gushyigikira, munsi
ashigikiye munsi afashije ari nacyo gituma yitwa umufasha munsi afite inshingano zifitiye umugabo we akamaro ati bagore rero mugandukira abagabo banyu cyangwa se mubeho nkuko mubikore nkuko mubikorera umwami wacu iyo mbona rero uburyo bwo kubikora cyangwa se uburyo bwo kuganduka nge mbona mu byukuri tubikora tubikunze tubihisemo ari nta gahato mbona ubuzima bwacu bwo kugandukira Kristo tubikora twabyumvise tukamwumva tukamupfukamira rwose tukajya munsi birenge bye cyangwa se kubirenge bye tukarira tukaboroga tukamwihanira tukamukunda ariko ari twe byaduturutsemo tubikunze tubihisemo ari nta gahato ibi rero bitwinjiza muko nubundi twagombye kubikorera abagabo bacu ni ukuvuga ngo nkuko tubikorera Kristo uku niko twagombye niko cyanditswe kidusaba niko ijambo ry'Imana ridusaba kandi nanjye numva ari byiza yuko icyo umuntu akoreye mugenzi we agikoreye Imana cyangwa agikorera Imana agikora nk'ugikorera Imana cyaba ikintu cyiza gifite umumaro kitarimo urwikekwe kitarimo utundi tuntu tw'uducakura tukihisha inyuma aha rero turaza kwifashisha ibyanditswe n'abantu batandukanye basa n'ababihuriraho abanditsi b'ibitabo batandukanye basa n'ababihuriraho ndetse bigirana isano na Bibiliya aho bavuga ati umugore rwose wagandutse umugore wamenye agaciro ke ko ari atari munsi nk'itapi atari munsi nk'itorosho ari munsi si nkunkingi nk'umutima ushyigikiye umutwe n'umuntu w'akamaro rero igihe yamaze kubimenya uyu muntu agira ibimuranga hari ibintu akora ku buryo umubonye wese avuga ati kabisa uyu mugore agandukira cyangwa se akora ibyo akora byose abikunze abihisemo nta gahato abikoreye umugabo we ahangaha cya kintu tukunda kuvuga ngo umugore urumva umugore ni umutima umugabo ni umutwe rero umutima wa munsi iyo ukoze n'ubushakashatsi mu bumenyi buke bwanjye usanga icyo twita umutima ari inyama yawo ariko mu by'ukuri mind cyangwa se ibyo dutekereza byose se ya wa mutima tuvuga ya mind tuvuga ari ibikorerwa nubundi muri wa mutwe tuvuga cyangwa se mu mitekerereze ni ibintu biri hamwe ntabwo Imana yigeze ikora ivangura rikomeye ariko yashatse ko tugira ubwuzuzanye n'ubwumvikane gusa nyine kubera umuntu buri muntu abashaka kujya muri position runaka tubirwaniramo ariko nta ukunda atubashye nta nuwubaha uwo atakunze ibyo tubizirikane aha rero bitujyana muri ibi aba banditsi batekerejeho ndetse nange nemeranywa nabyo aho bavuga bati iyo umugore yubashye umugabo amwitaho nta kindi cyabi kugaragariza amwitaho agira compassion cyangwa se umutwaro yumva rwose hari icyo yakora ku byabaye mu rugo cyangwa ku mugabo we akora uko ashoboye kose igihe cyose iyo hari ikintu gito duto cyane twababaje umugabo cyangwa twamuhungabanije nawe akaba agashyiraho umwete kugira ngo aduhe agaciro atwumve atumufashemo ntabwo abisuzugura ntaterera iyo ntajugunya aremera akajyana nawe atwara umwanya we munini kugira ngo abane nawe afate igihe atanga igihe cye kugira ngo abane n'umugabo we abe hafi y'umugabo we bya bindi Imana yanze ko aba wenyine ntabwo yemera ko abaho ubuzima bwa wenyine aba umumararungu aba ugomba kubaho hafi aba attractive yiyitaho ku buryo aba igisubizo cyangwa se aba ubwiza bw'umugabo we amusubizamo imbaraga igihe hari ibyo yakoze bigahungabana ntabone inyungu yatekerezaga ntiyungu kuko yabitekerezaga ntabwo amuterera hejuru birashoboka ko bagirana ibibazo kubera ko wenda hari ibyo yabanje kumuhanuraho ntibibe ariko uko byagenda kose asoza amusubijemo imbaraga muri kwa kumwubaha cyangwa kumugandukira asoza amusubijemo imbaraga
ahangaha bigatuma twinjira no mukubaha no kuvuga ngo aramwubaha yubaha umugabo we aramwubaha mu bintu byose ibingi rero nabitekerejeho cyane aho tuganira cyane n'abantu batandukanye bavuga ngo rwose nabwo njye numva bambwira ko hari umuryango ubana ukundanye ariko twebwe kimwe kimwe dushaka kuba tubanye muri love hanyuma mu kindi ugasanga tubaye wonyine hari utuntu ku conflicts ukuntu hanyuma nyine bigenda bibiri nduka bibirinduka hari ikintu nagira ngo mbabwire tukimenye muri ubu buzima nkiri kuri kukubaha iyo umugabo n'umugore bakundanye ikintu kikugaragariza yuko amarangamutima yabo yegeranye cyangwa se bafitanye communication nuko bagira ibyo bapfa nuko bashobora kugira ibyo bashwanira nuko kandi bashobora kubyikuramo bakiyunga bagakomeza ubuzima ibyo bikwereka ko ubuzima bwabo bwegeranye hari ibinyoma rero njya numva bya narakijijwe hanyuma ubu ntabwo tujya tugira icyo dupfa ntabwo andakaza simurakaza ntabwo rwose nkibabazwa nibye Yesu yarabirangije aho mu byukuri bigaragaza ko mutegerana abantu begeranye barakomeretsanya barasitazanya hose hari ibintu bibabaho kutegerana bishobora gutuma koko ntacyo mupfa kuko ntacyo mupfana ariko niba mufite icyo mupfana mushobora kugira ibyo mupfa ikibazo si ibyo mupfa ikibazo nuko mutashobora kumenya uko mubyikuramo rero aha iki kintu cya respect cyangwa cyo kubaha ndagira ngo mwe kujya mukitiranya nuko umuntu yaba yes niba atavuze yes ntabwo yanyubashe birashoboka ko yakubaha avuga oya hanyuma kandi ukabyumva ntimukagira ibyo mupfa mukamenya uko mubyikuramo ntubifate nk'agasuzuguro uyu mugore kandi wubaha umugabo we arakomeza akaba umugore ushyira umuryango we imbere ntabwo ari umuryango ushyira umugore ushyira umuryango waho yavutse imbere cyangwa umugore ushyira imbere makiyaje n'imyenda ye n'amabijuye n'idini rye imbere na pasta we na bintu byinshi abantu benshi baba ubupfumu hari ibintu byinshi abantu bashyira imbere kuruta imiryango yabo ndetse bakaba batanga ibyo mu muryango cyangwa abo mu muryango kugira ngo babeho ubwo buzima bahisemo kuba umugore rero wubaha umugabo ndetse wubaha Imana ubikora nk'uwubaha Kristo ashyira umuryango we imbere kandi nanone uyu mugore ahindura cyangwa se aclear cyangwa arema cyangwa atuma umugabo we aba umukunzi we cyangwa inshuti ye iki ni ikintu gikomeye cyane abagore ngira ngo dukwiye guha agaciro kwiga uburyo uzakoresha bwose kugira ngo uyu mugabo mwakundanye akava mu bye yagukunze n'ubundi yongere abe inshuti yawe abe umukunzi wawe ye kuba umugabo gusa ye kuba papa w'abana gusa ye kuba uhaha gusa ibi rero iyo ubikoze neza bigaragara ko koko wubaha cyangwa se ugandukira umugabo wawe nk'uko ugandukira Kristo no kwemera gufatanya nawe igihe habaye ikibazo noneho nta nubwo ari utubazo duto habaye ikibazo gikomeye cyane mugafatanya kukivamo mugafatanya icyo bisaba cyose mukagitanga kugira ngo muve mu bibazo hari igihe bishoboka yuko umugabo aba yagize uruhare rutari rwiza ntabwo nkubwira guhagarana nawe ngo uvuge ngo yibye ndahakana ko yibye yishe ndahakana ko yishe yakoze ibi yagambanye ndahakana ko yagambanye oya ariko ndakora ubishoboka byose mufashe kwivana muri icyo kibazo mufashe kwemera ko iryo ari ikosa mufashe kwishyura ibyariwe mufashe guhagararana nawe nibikunda kuba wemera kuko inyungu n'ibihombo mubisangira niba bishoboka ubwo niba bishoboka kuki mbivuze hari igihe bidashoboka kuko atagukundira cyangwa se biba birimo risk kubera amahitamo yakoze ikindi tugomba kwitaho rero nuko tugomba kumenya ko ibyo dukora byose tubikora tureba mu maso y'Imana turajya rero kuri wa murongo wacu wa 25 nawo utubwira gukunda nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira iyi ni message yabwiwe abagabo ngira ngo abagabo mu by'ukuri babyumve ko nkaho ari responsibility cyangwa inshingano ikomeye ntabwo yoroshe gukunda nk'uko Kristo yakunze itorero
itorero akaryitangira uko Kristo yakunze itorero yavuye mu cyubahiro cye aragisiga aza ahantu habi hagayitse ariko aje kuhashaka umugeni we ndibaza ariko byakugendekeye nawe mugabo urimo kunyumva wavuye mu cyubahiro cyawe wemera guca bugufi imbere ya Jen imbere ya Jennifer imbere ya Jackie wemeye guca bugufi kandi wari ufite ibintu yoboye wari ufite mind yawe nziza wari ufite icyubahiro cyawe ariko ugishyira hasi uravuga ngo ngiye gupfukamira Jackie cyangiye guhendahenda Jackie mfite isoni ngerageza nshakisha ariko Jackie muterete kugeza anyemereye cyangwa abaye uwanjye icyo cyubahiro uragitakaza uraza ufata wemera guca bugufi umugeni wawe rwose umwitaho ndetse biranagukundira uramujyana umugejeje mu rugo rero cyari igihe cyiza cyo kongera gutera indi ntambwe yo Kristo yateye kubw'itorero uka mwitangira kumwitangira murabizi mujya mubivuga kumushakira kwabaho kumurinda kumurinda cyamubabaza kumubaha you know kumuba hafi ku buryo nakubona ari bwumve mu byukuri ashyigikiwe cyangwa arinzwe ari ntabwoba cyangwa ikindi cyose cyamuhangara ari nta wamutuka uhari nta wamuvuga nabo uhari yaba umwana yaba umuvandimwe yaba he urahari n'igihe cyo kumwitangira ahubwo akaba ari wowe utukwa mu kimbo cye akaba ari wowe babona nabi mu kimbo cye ariko we umugeni wawe cyangwa se umugore wawe agahora ameze neza kuko wabikoze nk'ubikorera Kristo nkuko yitangiye itorero aha rero naho hari ingero nazo zashyizwe hamwe ravuga bati umugabo ukunda umugabo wa ukunda umugore we ibimugaragaza nuko aba umugabo w'umwizerwa ntabwo ari umugabo uca inyuma y'umugore we n'umugabo w'umwizerwa ntabwo ari umugabo uca inyuma umugore we ibingibi ndongera nanone kubibasobanurira rwose niba hari ikintu gishobora kubabaza umugore ni ukubona wamuciye inyuma ukajya hirya no hino mu bandi biramubabaza cyane bikanamugaragariza yuko adakunzwe wibuke ko ufite inshingano yo kwereka uwo mugore ko umukunze ikindi ni ukuba hafi y'abana banyu ahangaha naho ntari bureke kubabwira abagabo beza Imana yaduhaye reka ibi bibabere umugisha kongera gusubira mu ngo mu byo mukora byose mu providing mukora byose ariko abana mwibasigira abanye nabo nyine kuko abenshi mufite abahungu abahungu bazaba abagabo babandi bagore rero umugabo ukunda umugore we umubonera mu byukuri no gukunda abana be cyangwa asagaragarira mu buryo ahagaciro abana be akabana nabo ni ikintu gikomeye cyane turimo kugenda tubona ndetse no muyo tuganiriye na benshi usanga mu byukuri nabo ingaruka nyinshi abagore bahura nazo ari ukuba abana batarabonye umwanya na bapapa babo bakabana cyane na ba mama babo bigatuma ibyo bafite byonyine byo gutanga ari ibyo bahawe na ba mama babo cyangwa ari ibyo bidebriya bareba abaturanyi wenda beza bahisemo cyangwa se nibya papa bya bindi nyine byabona byo kutamwegera kutamukoraho kutavuga neza kugira gute akabana byo ari byo yishyiramo noneho ugasanga uruhande afite rwo kutegera abana n'urwabonanye papa urwo kwegera abana mu byukuri nta ruhari kuko ntabwo yigeze abona papa yabikoze rero Imana idushoboze ishoboza abagabo ko mu rukundo mutanga muha abagore ruri turimo gusaba gusabwa n'Imana bwo gukunda umugore ndetse ukamwitangira bivemo no kwitanga ugatanga umwanya wawe ukagabanya ku mupira ukagabanya ku nshuti umwanya wataga inshuti umwanya wo gutinzaga ugashaka uburyo uha abana bawe kugira ngo nabo bazabone uko bawuha abandi bana ndetse bitubyarira bwa buzima bwiza twifuza mu muryango mu itorero no mu gihugu abantu bafite ubumaro ni mu bihe byabo kandi nanone n'umugabo ugaragaza ko afite umutwaro w'umuryango we afite umutwaro w'umuryango we ahora ahangayikiye umuryango ahangaha ibi bintu byo kugira umutwaro w'umuryango wo kwita ku muryango guharanira umuryango abagabo babishyira gusa mu mafaranga umutungo aha rero dukomeza tubinginga ngo rwose ntabwo aha urukundo umugore arubonera mu mafaranga gusa nubwo nayo koko nkuko mubivuga turayakunda barayakunda namwe murayakunda ni na meza ko arakoreshwa
ariko mu byukuri ntabwo ari yo yonyine wagombye gusorezaho kugaragaza umuhate n'umwete w'urugo rwawe. Wagombye mu byukuri kwitanga n'ukuri gukunda cyangwa se kuba wakora byose, wakorera amafaranga ukayazana, watanga umwanya wawe, watanga impano, watanga igikenewe, watanga igitwenge cyawe, watanga umwanya ugakina n'abawe, hari icyo wakora ukagaragaza ko rwose witanze kubw'umuryango cyangwa kubw'umugore wawe mu rwego rwo kumukunda. Abibona mu rukundo ibingibi turimo tuvuga, ha kutamugereranya n'abandi mu byukuri ntuwe uvuga ngo wowe mbonuri ikigoryi ariko hari umugore dukorana w'umuhanga cyane w'umunyabwenge arantangaza. Igihe cyose ukabuvuga ubwenge cyangwa ubuhanga bw'abandi bagore, ubwiza n'ibindi byinshi by'abandi bagore, ariko we akumva ntumuvuga, ni ukuri ntago abibona mu rukundo. Murabizi ko ibyo twumva bitugiraho ingaruka, biradufasha rwose kumva ko ari bitwubatse ariko byanadusenya. Ibyo mwibuke ko turimo kuvuga ngo hari ibyo wamuha bikamwubaka, bikamutuma yumva ko umukunze, hari n'ibyo utamuha akumva ko umwanze, hari ibyo utaha umugabo akumva ko umwubahutse, hari n'ibyo wakora akumva yubashwe. Twahereye rero turimo turavuga ibyo wakora akabona ko yubashwe, ariko uguhite wiyumvisha ikinyuranyo. Ni ukuvuga ngo icyo udakora muri ibi ni ikinyuranyo cyabyo, kandi umugabo nicyo ahita yumva rero, cyangwa umugore nicyo ahita yumva. Iyo utamugereranyije n'abandi rero yumva rwose akunzwe, hanyuma kandi ukamubaho umuntu mwiza. Nuvuga umuntu mwiza, umuntu mwiza, umuntu uvugwa ko ari mwiza muri quartier, umuntu uvugwa ko ari mwiza mu bandi, umuntu uvugwa ko ari inyangamugayo, ngira ngo ariko nabyita ukamuntu w'inyangamugayo yirata yumva koko uri umuntu wo kwirata, ukaba uri umuntu kandi umwemerera kumukingukira, ntumuhishe tuntu, ntumuhishe rwose. Abagabo bajya bakunda kubikora ngo si ngombwa ko yereka umugore aho waguze ikibanza, aho waguze amafushira n'amafaranga, bakagira utuntu tugaragara mbese twabo ngo sinzi ukuntu, ariko rwose iyo babavuga muri sosiyete wumva ari muri abantu beza batagira utuntu, ariko iyo hajemo guhisha amafaranga, kugira undi mugore ahantu, kubaka inzu ahantu atabizi, utuntu nk'utwo, ntabwo noneho muba mukiri honest nk'uko mubitekereza cyangwa umugore yakabyifuje. Ugomba kandi kuba uri umuntu yumva ari wowe byose. Umugore urukundo rubona iyo ari wowe byose, nuvuga ngo ni wowe byose rwose yumva, ntabwo tuvuga nk'Imana ariko ni wowe byose. Mwibuke ko ijambo ry'Imana ryavuze ngo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero agasiga ijuru akaza ku isi, kandi ataje kuhakora ubusa ahubwo aje kuryitangira. Iyo ukomeje n'indi mirongo ugaravuga ngo kuryeza akaryishira ridafite umugayo cyangwa umunkanyari, ni ukuvuga ngo nawe ufite inshingano zo gutuma umugore wawe akwegera asa neza kandi adapfunyaraye ku gahanga, atajunjamye, atababaye, atenda kumeneka. Ibyo nabyo ukabyirinda. Ngira ngo rero murabyumvise, ese koko uru rukundo rusabwa abagabo iyo batarubonye ni izihe ngaruka bagira? Ese abagore bo urukundo rusabwa ko bubaha abagabo iyo batabibonye bitera ngaruka ki? Nababwiye ngo ni ikinyuranyo cya bya bindi byose twasomye. Niba utubashye abana ubwo nyine ubabuze amahoro, niba utagaragarije umugore kumwitayeho ubwo nyine ntumwitaho, niba utagaragarije umugabo yuko muri kumwe mu bibazo ubwo nyine uramuharamba, ni ibinyuranyo rwose. Hanyuma rero bimutera iki mu by'ukuri? Ibi mubimenye ko umugore iyo adakunzwe rwose ukinguye inzira cyangwa amarembo yuko yumva abandi bashobora kumukunda. Ibindi byatuma yumva urukundo arabiclaire, arabishakisha, amadirishya arafunguka, waha urwaho umwanzi. Ntabwo tuvuze ko ari wowe byose, umugore agomba kuvuga ngo umugabo ahari adahari ndi uw'Imana, ariko noneho nyuma yaho wa mugabo we kumukunda bimurinda ingaruka zo kuba yakwangasara cyangwa yahura n'ibindi
hanze kuko wamurangaranye n'umugabo nuko ngira ngo abagabo benshi bajya batanga ingero n'ejo hari umugore gabona rwumvanye urwo rugero iyo umugore adakunzwe babandi babapfubuzi n'abandi bose babandi bo ku ruhande babahehesi n'abandi utugambo bamubwira dushobora kugira icyo bumwangi uko cyo bimwangizaho yagenda cyangwa yatwumva kumva nitwo tumufashije yajya kudushaka kuri internet kuri Google cyangwa handi ariko mu byukuri utwo tuntu abakeneye kutwumva no kudushakisha wituma rero ameratyo mukunde ubimubwira unabimwereke abe protected mu rukundo rwawe ari naho bigaruka ku mugabo ingaruka ahura nazo mu byukuri tujya ture twumva abagabo benshi sanga yagiye hanze bo bajya bagira amahirwe bajya hanze bakagaruka mu ngo zabo ariko nanone mu byukuri abagabo umugore iyo yagiye hanze kugaruka ntago byoroshye kuko mu byukuri urukundo nyine rwo yari afite aba yarutanze ariko umugabo urukundo rwe ashobora kutarutanga ariko nanone ntibimubuza kujya guhaha icyubahiro na bya bindi za comfort bya bindi byo kumuhumuriza utamuhaye niba umugabo yahuye n'igihombo ukamuterega yagera ku kazi wo kukaza akambwira ati sorry bibaho ndwahombye ruzongera azatega amatwi uwo muntu kuko amufitiye akamaro hari cyamamariye marangamutima ye mwibuke ko ibya ubuzima bwacu bwose bugizwe n'amaranga harimo amarangamutima harimo igice cy'ubugingo tujya tuvuga cy'amarangamutima cy'intekerezo kirasonza cyane kandi ntabwo tujya tukigaburira rero umugabo akeneye kugaburirwa akagaburirwa kumva ko yubashywe kumva ko muri kumwe mu nyungu n'igihombo kumva ya magambo amugaragariza ko ari igihangange ko agikomeye ko akibaruta bose agahabwa bya bindi wagombye kumuha bibwe twasomye haruguru ujye ubimuha mu bihe byose bimurinde kuba ya matwe yakingukira kujya kwangasara hanze simvuze ko ari byo byonyine gusa hari n'igihe wamuha byose akarenga akagenda kuko ari yongeso ariko ateye satani yamaze kumufata ku gitugu yamutwaje igitugu ariko niba atari ibyo ahari neza yawe ahari ibyo wagerageza byatuma umwe adatanga icyuho ngo babakobwa babandi babandi bari hanze babagore babandi bahagarare mu cyimbo cyawe bakoreshe ibyo wagakoresheje bamwangiriza umwanya kuko nubwo abenshi bagabo abenshi bagenda bakaguma bakigaburira ingo zabo bakivuga ko ari abagabo bo mu ngo zabo bakabwira nabo bagiye guhura nabo bagiye gusambana nabo yuko bafite ingo zabo bakihagararaho bakumva birahagije ariko baba batakaje byinshi bashobora kuzana indwara bashobora kunyangiza amafaranga bashobora basenya urugo murundi batabizi so cyangwa se banabizi ariko irari ryabatwaye rero bishoboka nawe aho wahakinga ubishoboye nawe hari icyo wakora ibirenze ibyo udashoboye Imana yabikora simvuze ko ibyo turi bukore biri busoze byose ariko Imana yazana ikarenzaho ku byo wagerageje twe guterera iyo twe kumva ko gusa no gukunda no kubaha so ndamukunda so umugore wanjye ndamwubaha so umugabo wanjye hari ubwo aza ntasazana ntashashe hari ubwo aza ntarye kidahari twongere tubisubizemo umunyu twongere tubisubizemo agaswari gakwiye twongere tubisubizemo intunga mwuka bugingo bikeneye tubyegeranye byongere bitwubakire imiryango ndetse bigira ingaruka nziza ku bana bacu ariko kubaka igihugu mu byukuri ariko kugandukira Kristo mu byukuri cyangwa kumukunda ariko kuba umugisha ku itorero by'ukuri Imana ibahe umugisha kandi dushoboze twese